twongeye kubasuza kandi tubahe ikaze bakunze Imana imirire nitwa viviane nk'uko musanzwe mubimenyereye uyu munsi tugiye kujya mu gikoni tugiye kurebera hamwe ikintu bita inyanya inyanya murazizi murazikunda ngwino ndazikunda nda nazirya ndazirekenya byose byose ndabikora rero tugiye kureba hamwe yuko inyanya burya inyanya mbisi ni ingirakamaro cyane kurusha inyanya zitetse abahanga mu mirire bemeza ko kurya inyanya mbisi zifite akamaro karoti zitetse mu biryo kuko aribwo zigira intungamubiri nyinshi zikagirira umubiri akamaro ibi bitandukanye n’ibyo abantu bari basanzwe batekereza ko kubanza kuzikaranga mu mavuta cyangwa kubanza kuzikuraho igishishwa ari byo byiza hari n'abantu bajya barya inyanya batazi hasi cyangwa se agafata amazi ashyushye akazijandikamo igishishwa cy'inyuma kigasa nk'icyoroha akagikuraho ubwo ni ubwo busirimu ariko uyu munsi ngiye kubabwira ibitandukanye n'ibyo ngibyo niba nawe ari ko wajya kubigenza si byiza na gato inyanya zikaranzwe cyangwa izikorweho igishishwa burya nta kamaro kanini zigira ngo zikagirira umubiri nk'uko inyanya mbisi zibikora inyanya inyanya ni kimwe mu biribwa bifite ubushobozi bwo kurinda ubuzima bw'umuntu uretse kuba zikungahaye mu ntungamubiri zifite n'ubushobozi bwo kurinda umubiri indwara zitandukanye inyanya zigira vitamini zitandukanye harimo vitamine C harimo vitamine C muri garama ijana z'inyanya haba harimo miligaramu cumi na zirindwi za vitamine c ziboneka mu myunyu nyungugu wa maginesiumu uwa kalisiumu feri zenga kwivure manganeze na lodi nk'uko urubuga top sante rubivuga mu runyanya rumwe ruringaniye ubwo ni nka garama wenda ijana na makumyabiri n'eshatu dusangamo ibi by'ingenzi bikurikira dusangamo kalori makumyabiri n'ebyiri zitera ingufu z'umubiri tugasangamo garame eshanu z'amasukari tugasangamo garame imwe ya poroteyine tugasangamo vitamine a ingana na makumyabiri n'umunani ku ijana y'iyo ukenera ku munsi tugasangamo vitamine e tugasangamo vitamine C ingana na makumyabiri na kabiri ku ijana y'iyo ukenera buri munsi tugasangamo vitamine C potasiyumu satasi yumu asidi forike tugasangamo likopene ndetse n'ibindi likopene ni intungamubiri iba mu runyanya ifasha uruhu kudasaza rugahora rutoshye kandi rukazira ibiheri biza mu maso ngira ngo murabizi ko wenda nimba mubana n'abagore cyangwa n'abakobwa ari igihe uzamubona rimwe na rimwe afashe akanyanya yagashishuye yometse ku matama cyangwa se ahantu hari agaheri ni iyo rero likopene ifasha uruhu guhora rutohagiye ku muntu wari ku we n'inzuki cyangwa se ibitagangurirwa cyangwa se utundi dusimba agirwa inama yo kwisiga umutobe w'inyanya aho yarumwe kuko zifite ubushobozi bwo kurwanya ububabare bw'aho wari umwe n'ikintu kandi hakaba hanakira vuba nubwo inyanya zigira ibyitwa kalori mirongo icyenda na gatatu ku ijana byazo ni amazi ibi bikaba bituma zibasha kurwanya ibinure mu mubiri ibi kandi bituma abakunze kuzirya ari mbisi bagira mu nda hato mu nda zeru buriya ibanga riba ryabonetse ni uko mpamvu utabizi kandi zikarwanya n'ikibazo cyo kubura amazi mu mubiri nyine ukarwara umwuma ukarwara konsipasiyo ukajya kuri tuwarete kugira biri kuza kubera ko nyine amazi yabuze mu mubiri ku bantu bakunda kugira ikibazo cyo kunanirwa kwituma nibyo navugaga hejuru burya bakwifashisha inyanya mbisi kuko zirimo imyunyu ngugu wa potasiyumu utuma umuntu yituma bitamugoye inyanya mbisi kandi zishobora gukurwamo umutobe cyangwa se zigatekwa mu biryo nka kimwe mu birungo gusa ngo iyo zitetswe zitakaza umwimerere wazo ni ukuvuga ko intungamubiri twavuze hari icyo zigabanukaho cyane agashishwa k'imbuto zazo agashishwa n'imbuto zazo nabyo ngo bituma igogorwa rikorwa neza ahangaha mbese nibuka ko kera najyaga mbona umukecuru wanjye afata inyanya akabanza agakuramo bayita amashywa ubwo ni imbuto niko hano tubyise bagafata amashywa akayakamura akabanza agakuramo agateka umuhore gusa urumva rero ko kubera ko amaze kumenya ibingibi nzasubira njye ajye kumubwira agashyirwa k'imbuto yazo rero hamwe na n'izo mbuto bituma igogorwa rikorwa neza abantu bakunze kugira ikibazo cyo cy'umumara bagirwa inama yo gushishura bitonze agashishwa kazo no kuzihanduramo imbuto nyuma bakarya umuntu wapfa wazo gusa Ku banywa ibitabi inyanya zifasha mu gusana ibyangijwe n'umwanzi w'ibyabi ubwo ni mu buhumekero zifitemo vitamine a na c bifasha mu gusohora imyanda mu mubiri bikanafasha mu koza umuyoboro w'inkari guhekenya inyanya mbisi kandi bivura impyiko aho bifasha mu gusohora imyanda iba yari mu mpyiko abagore bonsa bagirwa inama yo kurya isosi yazo buri munsi kuko bifasha kongera ibyitwa ekwapani mu mashereka byongerera umwana ubudahangarwa bw'umubiri bigatuma umwana atarwaragurika ku bagabo kurya isosi y'inyanya bifasha abagabo kwirinda kanseri ya porositate ifata imyanya myibarukiro y'abagabo ku barwaye indwara z'umutima si byiza kurya nyinshi ndabashimiye cyane rero nindi kubabwira ibyiza by'inyanya mbisi kuruta izitetse byose ni byiza tugomba kubikoresha ariko jya uringanize munsi uzihekenye uzikatire muri salade zigaburira abantu bo wagize umuryango wawe ejo uziteke ejo bundi uzigabure wenda umwazi ikase ku ruhande uri umwana afashe urunyanya ari guhekenya urunyanya w'uyu kuko yafashe ikintu kiza we nugira imana akaba akunda urunyanya c'estrebo ndabashimiye cyane ni two viviane reka niba uti umuntu utarakora sabusikarayibe kandi kuri ako kantu k'umutuku kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu byiza imana imidia izajya iba yabateguriye ndabashimiye cyawo